Uje ikaze nanone kuri murakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bambajije ikibazo mbona baragihuje ari benshi. Murabona ko akunda umuntu ashobora kukwangisha mugenzi wawe mugashwana nta kintu mupfuye, ushobora kuba ari umuvandimwe wawe, ashobora kuba ari inshuti, umuturanyi, umwana, umubyeyi, umukunzi n'abandi. Mwebwe mwaba muzi njyewe ntazi, bwumvuza mbashije kuhita nibuka. Ariko nk'uku gushwana n'uyu muntu ntacyo mwapfuye bikakubangamira, ntabwo mushwana ngo mutongane, oya, aribwiriza akagenda akakugira umwanzi, ugasanga no kukuvugaho ntabwo abishaka. Nko ku babyeyi, ngira ngo muzi imvune, uburibwe, agahinda, intimba yo kuba wangwa n'umwana wawe bitaraguturutseho, byaraturutse ku magambo. Nagira ngo tujye tugira ubumuntu. Nimba uzi neza ko hari ikintu umubyeyi ashobora kuba yarakoze cyabwirwa umwana kikamukomeretsa, nshuti, gerageza uceceke. Ntabwo ari ngombwa ko ari wowe ubimuvugira. Nashaka kubibwira umwana we azabimubwira, natabishaka ntazabimubwira. Ariko wituma umwana n'umubyeyi bangana, amufata nk'umwanzi kubera ko ngo wavuze ukuri. Hari ubwo bimwe na rimwe buryo kuri kuvugwa na nyirako atari ngombwa ko umuntu yitambika mukuri. Hari abantu tugira iki kintu, ukavuga ngo umva ngo ngewe ngo ntabwo nakomeza guhisha ukuri ngo ngiye kubivuga ngo ikiba kibi. Nshuti yanjye, uzi impamvu uwo mubyeyi ashobora kuba yarahisha ukuri uwo mwana? Ni icyo ngicyo yatinyaga. Wowe uramureka igihe azahambukira, n'igihe azumva ko byanze bikunda agomba kubwiza umwana we ukuri akamukubwira, ariko akakumubwira, ariko atari ngombwa ko twitambika hagati y'abana n'ababyeyi babo. Ntabwo uba ubona ari byiza. Rero ukabona umwana mwarashwanye cyangwa se n'undi muntu nyine, ahanini ariko biva ku mabwire. Noneho abantu nta nubwo bagikoresha amabwire gusa, bakoresha ya mitongero yabo ngo umwana wa kanaka ngo wibagirwe n'ibindi bigambo biba atari ngombwa ko bivugira hano. Ugasanga aragutongera uri umwana, handi umwana byivanga akamera nk'umusazi mu mutwe nyine. Ntabwo ari nk'umusazi, ariko icyo afashe cyose akaba yagikubita hasi, yibutse mama we cyangwa yibutse papa we. Buri kimwe cyose kimwibutse umubyeyi we agahita yumva mu mutwe byanze. Ibi bintu ntekereza ko ingero mujya muzibona, cyane cyane bikunze kuba mu rubyiruko, ariko kandi niba atari no mu rubyiruko no mu bantu bakuru bibaho, kuba guteranya n'umuntu ugasanga murashwanye burundu, mubaye abanzi, kandi wenda wa muntu babateranije arengana. Nabateguriye video yakoreshwa yo gufata indimu ukayikatamo, ni ukuyikatamo ntabwo ari ukuyisatura buhagaze, ni ukuyikatamo butambike. Noneho hagati hahita hamera nk'ahasiga akantu kakobo gahuza turatuntu tw'imbere tuvamo umutobe. Noneho ugajombamo buji wanditseho izina rya wa muntu, ugakikiza turatuba bitwa rumari ku ruhande rw'indimu, ugasukaho akunyu, ubundi ukayicana ukamusengera, urumuri rukagaruka kuri we, umwijima ukagenda. Ikindi rero, ufata amazina ye ukayandika ku gapapuro n'ikaramu, ushaka kwandikisha ubururu cyangwa umutuku inshuro zirindwi, warangiza ugafata nk'akantu k'agakombe ugashyiramo umunyu, warangiza ariko k'agapapuro ugataba muri wa munyu ugashyiramo hagati wa muntu, ukajya umusengera ariko isengesho rimuhumanura, kuko bya bintu bahora bamutongera biba bimuhumanya. Hanyuma iyo usoje ibingibi bibiri, ushobora nanone gufata amazina ye ukayandika ku gapapuro ukagashyira mu gacupa, ugashyiramo amazi n'agasukari ugapfundikira, ukajya watura kongera guhuza hagati yawe nyine, ugasenga isengesho ryo kongera guhuza, kongera kumvikana, kongera kuvugana, kongera kanakwibuka.
kuko hari igihe rimwe na rimwe aba yaranagusibye muri we, kuko ahangaha arabanza agasiba ahantu hose cyangwa se agatuma nta hantu na hamwe uzigera umubona, haba kuri telefoni cyangwa se n'ahandi hantu, agakupa mbega icyitwa connection yawe nawe ntuzamubone. Ibi rero birababaza cyane, muzabikora gutya arakugarukira pe, babanda ahubwo bakagenda basubiranamo, umwe akajya avuga ngo sinjye wabivuze undi sinjye wabivuze, kandi byahe urabizi neza ukuri uragufite. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.